nimba turirimbye reka mbe igitambo kiramya Imana yitoze kubigenderamo ntarindire kujya ku rusengero ngo ajye kuramya, ahubwo ikintu cyose akora Bible iravuga ngo ibintu byose mukora mujye mubikora gushimira Imana. Haleluya ramitsina rye utsima wanjye ririmba. Papa mu rugo niwe wabanje gukizwa kandi urumva iyo yatujyanaga gusenga mu barokore yatuguriraga inkoko. Okay. Komeza isezerano, komeza isezerano, komeza isezerano mwami wanjye. Urindi jambo wavuze, urindi jambo wavuze, imyaka ibihumbi ukarisoza. Ukomeza, ukomeza, ukomeza isezerano. Icyo wavuze, icyo wavuze, icyo wavuze nigihera. Ukomeza, ukomeza, ukomeza isezerano. Icyo wavuze, icyo wavuze, icyo wavuze ntigihera. Ndakwihaye, ndakwihaye wese n'igitambo, igitambo kikuramya. Ukomeza, ukomeza, ukomeza isezerano. Cyo wavuze, cyo wavuze, cyo wavuze nigihera. Cyo wavuze nigihera. Habe na rimwe, habe na rimwe jambo wavuze nirihera. Warabisoje byose, warabikoze byose, n'uyu munsi uracyakora. Amen. Kadusenge. Mana turagushimiye ko tugiriye neza, turagushimira agaciro waduhereye muri Yesu Kristo, turagushimira bwo kuducungura n'igikorwa wakoze ku musaraba. Turi hano kubw'ingaruka zacyo. Mana rero turakwakira muri iki kiganiro, reka umwuka wawe atuyobore, reka umwuka wawe atujye imbere, reka abantu bazareba iki kiganiro bazahemburwe n'umwuka wawe, bazahemburwe no kubaho kwawe. Reka ubuhamya buri buze kuvugirwa hano, indirimbo ziraharirimbirwa, byose byo guhesha izina ryawe icyubahiro kandi byungure itorero ryawe ry'umubiri wa Kristo aho bari ku isi yose. Mu izina rya Yesu nze twizeye. Amen. Yes, tuguhaye ikaze wowe ukurikiranye SPN Rwanda, tuguhaye ikaze wowe uri hirya no hino hatandukanye, wowe uri kumwe natwe uyu munsi wa none, wowe ugifungura screen yawe, wowe ukinjira gato kuri SPN Rwanda kuri YouTube account yacu. Tuzagenda tugendaho ibikorwa byinshi bitandukanye nk'uko umwami Imana azakomeza kugenda gushoboza. Of course nimero ngushimira aho uri hose, uri muri Amerika, uri mu gihugu cy'u Rwanda, uri mu bihugu bitandukanye muri Afrika, uri ndetse no mu Burayi ndetse no muri Aziya n'ahandi henshi. Nkuko dukomeza kugenda tubona ubutumwa bwanyu butandukanye, nizere ko mukomeje kunogerwa na gahunda zacu dukomeza kugenda tubagezaho. Uyu munsi wa none umuramyi twabahitiyemo bamwita CHRYSO Ndasingwa. So my big boss, ntabwo ndi buze kuza kwinjira kuri byinshi ngira ngo CHRYSO umaze kenshi, umaze just igihe kinini utambuka mu biganiro bitandukanye. Hari ibikorwa abantu benshi bagenda babona byose kuri platform zawe zitandukanye. Hari ibihangano umaze iminsi mike ushyize hanze mu gihe gito umaze utangiye gukora career cyangwa se ugaragaye mu muziki wa gospel, then utangiye no gukora n'ibindi bikorwa by'indashyikirwa. Uyu munsi wa none ni nayo mpamvu nagutumiye, ni ku bwa EP cyangwa se indirimbo umaze iminsi ushyize hanze muri iki gihe gitoya cyonyine. So uri kwiyumva uyu munsi wa none? Ndumva nezerewe nkuko ibyo natekerezaga byafashe igihe kinini, ariko amaherezo y'inzira ni mu rugo, ndimo ndagerageza kubishyira hanze gake gake.
so kugira ngo byibuze ufate initiative yo kuvuga ngo reka mpite nsohora EP just indirimbo zingahe icyarimwe ntabwo bipfa korohera buri muntu uwo ari we wese wowe igitekerezo cyaje gutekereza ni ibintu byantunguye ntabwo ari ibintu narapanze byaturutse ku ndirimbo ya mbere nakoze mu bwihisho nawe yarantunguye ntabwo numvaga ko imyaka nzaba nkora gospel numvaga mpamagariwe kuririmba mu rusengero ni nacyo kintu nyishingikirijeho cyane niho numva umuhamagaro wanjye cyane ni naho namaze igihe kinini rero nkoze mu bwihisho nibwo twe tujya lockdown mbona 2012 nibwo natangiye kuvuga hanyuma urangije usohora indirimbo yawe ya mbere 2021 ngo yarenze hafi imyaka igera mu 8 imyaka mu 8 Imana idutegura kandi ntabwo ari vision nari mfite naba nkuyemo mubwira ngo nagize iyerekwa ngo mpanga ibi bintu oya ni ibintu byangwiririye kandi binyuze pe kubana n'abashumba nkacuranga nka training abaririmbyi hanezezwa n'ibyo abandi bakora lockdown ikizamo namaze amezi 3 mu rugo mbona ntabwo ari byiza mushuti wanjye umwe araza arambwira ko ushoboye kuramya yitwa XY ni umudirector nawe w'amavideo akora n'amavideo hamwe namwe arambwira ngo kadutangire cyane ndagusapotinga nye nkurikodinga ubyumve ko ntabwo nigeze mwishyura na cyane nakorera niwe wayimpaye ndatangira gutyo nkora utunuza two kuramya rimwe ni muri studio ndi kurikodinga murambwe se nta ndirimbo zawugira kuri kuririmbiza abandi nkubita mu bwihisho gutyo tukarikodinga ni nanjye wakikodingiye gafite mastering itari nziza mu bantu bagiriwe ineza na covid cyane covid yatumye ngewe itaza ntabwo ibintu nari kubijyamo kuko niyo yampaye umwanya wo kujya muri studio itaza ntabwo nari gutekereza nari kuguma nkiga nkagira iki so maze kuza rero nibwo nashyize hanze mu bwihisho nkora n'utuwazi dukeya nkabona abantu bayakiye neza none njya kwa Boris bayikora neza Boris aramfasha nkora ku giciro cyo hasi indirimbo barayisapotinga we na Bruce video nabo baransapotinga numvaga urugendo rwanjye rurangiriye aho rero indirimbo igeze hanze ikora ibintu bitangaje abantu bayakira neza batananzi iba nziza cyane pe ikira ku rwego rwo hejuru nyine nk'umuntu umaze igihe kinini nkora nabonaga ntabikwiriye pe ariko ni Imana yabihisemo iyi EP rero ko nayikoze n'abantu bampeshaga umugisha kuri ya ndirimbo ubu mwaka wa $100 batanga kwishyura indirimbo izakurikira baba benshi bitanye na studio ndikodingira indirimbo zigera muri 5 hafi 6 icyarimwe kuko nabonaga ari byo bihendutse nari mfite n'iryo yerekwa nkumva Imana impaye ubushobozi nakora na live recording ko kujya studio recording akantu kamwe wishyura abaririmbyi kongera kwishyura indirimbo mugatangira indi no kubikorera rimwe urabizi nawe ugiye kugura nk'umufungo w'imboga ukazihera ruhande urazikunda bro ngundi mboga ukazihera ruhande ntago bimeze nko kugenda ugura umufungo umwe iyo uzihereye ruhande niko numvaga bivuga ku masoko nimba umufungo reka numve wawe bagura tugenda kugura 100 yes uguze nk'eshani icyarimwe bagorenda nka 70 cyangwa 80 no ku ndirimbo rero nibaza ariko bikoreye producer mwishyuriye rimwe hari discount aguhereza n'abaje kukubakinga hari discount baguhereza ikindi uratuzi iyo wazisohorera rimwe buri kwezi ndimo ndagenda nk'ubitanze imwe buri mezi 2 tandukanye no kuza nkashyira hanze kandi gupromoting indirimbo imwe no gupromoting 5 ni kimwe ubu hano ndava hano zose nzivuzeho ngo reba next month ngarutse nanuza ngomba kujya no kwande naki nibaza ko Imana iduhaye ubushobozi nibwo buryo twakora kuko mufite namwe pending y'abantu benshi mugomba kwakira wenda twaya tubona nka gatatu mu mwaka mubwira ibintu indicyo cyabiteye rero EP n'abantu bayinyishuriye ntabwo mfite ubushobozi kuri level yanjye nta bushobozi nari mfite n'abantu bamesheje umugisha nkora indirimbo nyinshi cyarimwe ndavuga reka nzinzihera abanyarwanda cyarimwe nuko idea yaje
ni rero isomo ryagufashije ku ruhande rwawe uratangiye umuziki nyuma y'umwaka umwe gusa and then ugize amahirwe hari abandi bamaze hafi imyaka igera 20 10 n'ingahe barakoze ariko batarabona niyo support cyangwa se batarabona n'ubwo bushobozi bwo kugira ngo bakore indirimbo ya kabiri cyangwa se batarabona n'uwo mwanya ariko ubashije kuba wakora iyo ndirimbo umaje gukora indirimbo ubonye ndi support and then iraje barakwishyuriye EP yose irarangiye so niki byakwigishije ku ruhande rwawe nka CHRYSO isomo byatumye ntangarira Imana cyane byatumye ntangarira Imana cyane hari ibintu Imana ihitamo kandi ntabwo mfite urwego rwo kwijajinga cyangwa kwibaza kuki Imana niba yakoze ibintu je ndi Imana nazajya mfata abantu bamaze igihe mu muziki akabereho igikundiro bakumenyekana mpa n'ijambo n'imbaraga ariko Imana kuko indusha ubwenge ntabwo ariko ibihitamo na Bible iravuga ngo abanyembaraga sibo babona ibyo kurya abanyabwenge sibo bakize so ni ibintu ntafitiye amagambo yo gusobanura ariko buri munsi ntangarira Imana n'uburyo ihitamo gukoresha abantu bayo ariko nubwo harimo abantu bameze gutyo bamaze igihe batarashobora gukora ibi ntabwo twakirengagiza uruhare bagira cyangwa ibyo Imana yabakoresheje ahubwo muri iki gihe nuko haza ibindi bintu bishya tutarabonaho kuko nk'ubu impamvu nabonye ko EP ishoboka ndebera ku banyamerika ndebera uburyo mbonye wenda akora ndeba uburyo za healing zikora n'abantu basohorera indirimbo icyarimwe n'abantu benshi nagenda ntangaho ingero iyo ugiye kubikora ni ibintu bikorohera ariko mu gihe cy'abantu ba mbere byari bigoye ariko urumva tuvuge n'urugero ntago okay nka Revo munyamerika ariho nka Revo tuvuge n'urugero healing iriho ni choir ni worship team n'abantu bashyize hamwe ari nka 40 100 abantu kwishyira hamwe kugira ngo bakore ikintu biraza kuza kuborohera and then CHRYSO noneho ndimo ndamuvuga nk'umuntu umaze umwaka umwe imyaka 2 muri industry so kugira ngo nurangiza just like ukora ibyo bintu tubikora nawe icyarimwe ufite izo mbaraga zavuye hezindi usibye wenda iyo support y'abandi bantu byarashobokaga yuko bacyatera imbere nawe uracyashaka ubuzima uracyagera ushobora kuvuga okay muri abo bantu bampesheje umugisha reka byibuze mfatemo wenda ngende nyishyure and then ibindi bibe bimfasha mu bundi buryo cyangwa kuki wese wihutira gufata like ukabijyana byanjye byajemo kwigomwa kuko nk'abantu bamfashije 30% haje kwigomwa hajemo kwigomwa narigomwe cyane narigomwe cyane amafaranga ninjiza ngira ibyo niyima ndavuga nimba icya audio mbonye kigiye abantu bamfashije nka 40% nabonye support y'abantu agasiga ni 60% byavuye ku mufuka wanjye rero aho ngo harimo ukuntu Imana providinga ni imirimo umuntu akoresha amaboko urihangana ukigomwa ugakora cyane kugira ubone amafaranga kugira kuko ubutumwa bwiza n'ubuntu ariko bisaba ikiguzi ahantu umuntu aba bujyanye rero nizo choirs n'abandi bantu bose bakora ikintu duhuraho no gusenga ikindi ni ugukora no gukomanga kuko usaba abantu kababwira mumfashe mfite no vision kababwira hari umuntu usenga gusa ariko navugane n'abantu kandi ari wamufasha bamwandikira ntabasubize wamutumira gutya ntaze akagashaka kujya ahantu we wenyine urumva ntabwo twajya muri details ariko Imana iravuga ngo ntabwo irobanura ku butoni ibyo yakoreye abandi yabinkorera yabikorera n'undi ariko akenshi n'ubuntu bw'Imana ariko natwe uruhare rwacu rukwiye kubamo ibyo bitaraba ubana ute n'abantu ese niye gahunda ufite niye vision ufite ko nka producer ushobora kugenda ntabwo ibintu byose nabyishyuriye rimwe ndamubwira ka nkwishyura indirimbo 2 akunda recordinga nk'eshanu kabona umwana uje afasha amafaranga ye abantu barasupportinga pe kuko babisaba guhaguruka gusaba abantu ko bagufasha mfasha muri kano kantu ni ikihe kintu kidasanzwe kiri kuri EP yawe impamvu mbikubajije nuvuga ngo ntago wahaye abantu umwanya wo kumva indirimbo ya mbere ndi nisuba kubitaho ni ya kabiri bakwiseho ni ya gatatu bakwiseho ni ya kane nuvuga ngo kugira ngo umuntu abashe kumva none ikintu kidasanzwe kiri muri EP ubazaniye nuko byibuze uba clear ukavugira ngo ngiyi message iri muri iyi EP ni kintu kidasanzwe kiri muri EP yawe CHRYSO ikintu cya mbere kidasanzwe reka njya kujya kuri message ubwabyo ntabwo bisanzwe ntago ari ibintu bimenyerewe muri gospel ni ibintu tubona muri western cyane muri Amerika muri za German muri Europe so ni ibintu dushaka ko biba umuco hano iwacu umuntu ujya umuha album cyangwa EP ayumve akomeze yumve indirimbo ntiyumve kamwe ategereze ahubwo ni umuco dushaka kuko ni ibintu bihari bisanzwe bimaze imyaka myinshi cyane bikora ariko bikorwa n'abantu bamaze gutera imbere natwe ni step ya faith tuba turatera kuri level ya music yacu ni ibintu nge byabanje kunchallenging first of all kuko nago numvaga ko
ni ibintu byajemo gutya ndavuga wow iki kintu cyashoboka cyashoboka ariko umuntu abafitemo nakoba gake kubera industry yacu ko igenda umuntu abashaka kumva indirimbo yumva umwaka abona indi cyangwa yumva ashatse kubimenyera ese ntabwo duhaye byinshi ariko ikintu kidasanzwe message y'indirimbo z'inzi ndirimbo zihari ni indirimbo zivuga kuri Kristo. Kristo ninde kukiyaje nanjye kandi zikamvuga ese nari umuntu umeze ute mbere yuko aza nta muntu udafite past akaba afite na future na present ese ni igiki cyambaye hamaze kuza ataraza nari meze nte amaze kuza amaze kumwizera nakiye iki byanshyize he ubu ngubu ndi hehe nicyo kintu cy'umwihariko kiriho ntabwo ari indirimbo zikubwira ku bintu by'ubuzima muri aka kanya none aha ngaha cyane zibanda ku nyungu z'ibyo Kristo yakoze ku musaraba. Rero biri muri melody zidasanzwe zimenyerewe n'uburyo bitondetse harimo ibyanditswe cyane bisaba ko usoma Bible cyane kugira ubyumve cyangwa ukunda ijambo ry'Imana ku bantu bakunda kumva indirimbo barelatinga n'ibyanditswe. Cyo nicyo kintu numva kidasanzwe kirimo ni Kristo niyo message nabwira abantu idasanzwe irimo ariko nanone ni message turi kuko nibaza uririmbye gospel utaririmba Kristo sinzi ikintu waba uririmba ko byaba bimeze ariko icyo nicyo nabwira abantu nta bintu birenze birimo ariko ikintu nakumbuza abantu nukongera kumva ubwiza bw'Imana harimo n'ubwiza bw'Imana nukumva Kristo umusaraba kuririmba muri angles zitandukanye z'ubuzima mu byanditswe bitandukanye kugenda ubihishura nicyo ngicyo nabwira abantu icyo kidasanzwe kirimo yifashiriza ufite umuntu wese ashobora kuba kuri ibintu bidasanzwe ate nakibaza muri iki gihe gitoya umaze muri muziki wa gospel ni ikihe kintu umaze kungukiramo ku ruhande rwawe nibe ibintu bimaze kugucalenginga nibe ibintu bimaze kugufasha bishobora kugutera n'intambwe atoke kubera ibintu birafasha yuko ibintu ntazigera mbivamo kubw'ibi nabonye cyangwa se kuri ibindi bintu nabashije gucamo ibintu byanshalenginze cyane ntabwo nari nzi ko njye nkora ibintu bya gospel numvaga ndimo ndakora ibintu ni nkuko nafata gitari gutya nkikinira waba undeba utabundeba ntabwo nari nzi ko abantu baba attracted nabikoraga ari ibintu numva ngiye ndimo ndikorera music yanjye ntabwo numvaga party y'abantu kwizazamo numvaga ari ibintu ndi gukora rimwe Serge yaririmbye bimvamo biramvura numvaga ari ngiye birimo birahealinga nkumva abandi ngo batabyumva it's okay for me ndumva ndimo ndafashwa first of all rero biratangaje ukuntu abantu bahagurutse abanyamakuru abonzi nabo ntazi kintu numvaga biteye ubwoba ko abantu baravuga ngo umuntu ngo bataka amafaranga ntabwo izo case zigeze zimbaho ngo abantu ngo baje banyaka amafaranga mbere yuko bamfasha oya ikindi cyanangaje abukeka ko bagufasha nagaro bagufasha abo udakeka niba Imana ikoresha ikindi cyanangaje ntabwo nari nzi ko wakora indirimbo munikamukiza nk'indwara babagiye kumubaga akayikina wakiri ubwo butumwa ndabufite bwinshi cyane ubwiye ndirimbo ubwihishe so ngutubwiraho gatoyo but nago nkunda kubipostinga cyangwa kubivuga kuko ntutubwire just like wari we it's okay ushobora no kutubwira uko byagenze yarakwandikiye kuko ibintu mbivuze sinzi abantu bashobora gushaka proof nazo zirahari kuko nabitse amafoto n'abahamagaraga nubwo bari mu Rwanda yego harimo tubwira uko byagenze testimony zose nakiye nk'eshanu zihuriye kuri icyo kintu cyo gukira kw'indwara harimo uwo twasengeye yakira Yesu wari muri team aravuga ntabwo nzongera kugenda mu nzira zimeze gutya yumvisha indirimbo yumva imukumbuje ubwiza bw'Imana hari abandi bandikaga twe tumaze igihe twarasubiye inyuma relationship yacu n'Imana itameze neza hari abandi bari baranze Imana baranze gospel uzasome comment ziri kuri YouTube ukabona umuntu aravuze ngo jewe sinari nkiza YouTube twe tumaze igihe twarabuze indirimbo kandi ukabona umuntu ntawuzi kuko ari umuntu uzi cyangwa uri gutera morale uranamubona cyangwa ukagira iki aho ukabona umuntu mukuru byanditse nka message irimo ibintu byinshi cyane harimo abakiza indwara so ni ibintu Imana yikoreye ntabwo nshaka kubitinda kuko ntabwo ari njye wabikoze ni ibintu Imana yikoreye so ikindi cyanshalenginze ntabwo nari nzi ko Imana yakoresha indirimbo ifite views nkeya kuko twebwe usanga ikintu twubahira ku ndirimbo ni views yagize miliyoni 2
Crazy. so birasekeje. Ubwo Imana ikoresheje indirimbo ifite 1k 1k views cyangwa 2k. Njye Imana nakoresha izifite 5 millions cyangwa n'izindi. Ariko ukabona man ibintu biri so touching. Kabona Imana yakoresha n'indirimbo ifite views 500. So nabyo byaranchallenging cyane kuko nari nzi ko Imana nimvaga Imana harano nayifungiye nkareba se views ko zitazamuka cyane, kandi nkabona indirimbo ifite hashtag nyinshi cyane zirenga n'ijana, nyinshi cyane. Ariko ibyo bintu byose Imana yagiye ibikora. Ibyo bintu byarantangaje. Ikindi byarantangaje ukuntu nakoze EP n'amavideo y'icyarimwe. Byarantangaje byarantangaje pe. Umuntu ngira ngo wese uhuye nawe cyangwa se umuntu ushaka kumenya uyu muntu ninde, CHRYSO ni muntu ki, actually byibuze sa nkaho tubwira ubundi CHRYSO ni muntu ki mu magambo make. Just watangiriye kwinjira mu bintu by'Imana ryari, watangiye kuririmba gute, ese mu muryango wawe niho hagufashe kugira ngo watangira kuririmba, cyangwa se hari ikindi kintu wenda ari impamvu yatumye ubyinjiramo, wenda ari ukuntu umuntu ahura n'igikomere runaka cyangwa ukaba wahura n'ubuzima bugoye noneho ukavuga mpungire ku Mana byibuze gatoya kugira ngo ntangire gusha mu bwihisho, ariho nyine haba ubwihisho bwawe. So byagenze bite kugira ngo CHRYSO tubone uyu munsi wa none nyine tube tumubona, yavuye he, byatangiye gute? So nitwa CHRYSO CHRYSO Ndasingwa, ariko abantu bahisemo CHRYSO banza rirerire sebo CHRYSO. So numvije abantu banyita CHRYSO nkomeza gutya. Navukiye mu muryango w'abakristo uciye bugufi, urimo abana benshi, abahungu 9 n'umukobwa umwe. Nzi nk'abandi umwana abahungu 9, umwana afunze n'uvuga ati nibyo wumvishe neza ntabwo wibeshye. Abahungu 9 n'umukobwa umwe. Really? Kandi umukobwa niwe mfura. Uko umwana wa kangahe bro? Ndi wa 4. Umwana wa 4. So no muryango nakuriyemo dusengera mu idini y'abakatolika, Roman Catholic Church. So bari umuryango uciye bugufi, ariko ababyeyi bacu batwitayeho, batwishyura amashuri turiga turasoza. Nubwo buryo nakuze mu nsenga. So uza kuva muri Catholics gute winjira just like muri papa mu rugo niwe wabanje gukizwa. Kandi urumva iyo yatujyanaga gusenga mu barokore yatuguriraga inkoko. Noneho rimwe ni ku ishuri abarokore bantumira bavuga se abarokore mbona bagura kanigire yo n'ubundi papa kuko urumva papa ni ubutinya na mama ubutinya, ariko papa nyine niwe head mu rugo, ahanagiye uri proud. So ku ishuri y'abana b'abarokore njye narabe influencingaga, nakoraga rap icyo gihe za 2011 2012. Uravugisha kuri? Nakoraga rap. Ushobora kurapinga? Fresh. So watangiye uri umurapper? Mbere uza kuza kwigira muri nani? Ibi bya music ngo byo guhogoza byo twapingaga abatipe bahogoza byatari. Here we go. Twagiye bro. Byibuze nushaka nkubite nk'imirongo nk'itatu 2 simbizi ko nibuze kuza kubigenza. Na gospels nagoraga ako reka numve. Reka numve indirimbo nigeze. Sinzi niba nayiririmba muri iki kiganiro. Bitwaye iki se? Kanumve nk'imirongo nibuka reka numve. Hari umuntu ugeze ngo kure niho tuva. Abantu benshi bansabye kurapa ariko narabangiye. So wese ubyanga bigeze kuri iyo level? Ntago nabyanze, ahubwo ibaze kuva 2012 nta rap ndaririmba kugeza 2020. So wamaze igihe kingana iki uri umurapper? Kuva nka 2008 kugeza 2012. 2008 kabisa ibana ku matimba ikibigofero nuko hano nafite amafoto ngo bahite bayacisha, nabaga nambaye amabring amasheni ariho amadolari gutya, nambaye na degaje. Nibango umuntu wakubonaga icyo gihe n'umuntu ushobora kubona CHRYSO muzavuga ati no way. Nari muto cyane ariko ne influencinga ikigo cyose, nari mfite club bita talent show. Ukuvuga iyo twateranaga izindi club zose abantu bavagamo bakaza mu yacu. Twagiye rero ntago ndibagirwa bro, wari ugiye kundapira kuko urapira ubusenda rapiye kanumve. Tugushakira ka beat
tugushyiramo akabit ndumva bisekeje ubwo ntabwo ari gospel ndumva bisekeje ndumva bisekeje do it. Okay, ngoma akabit ka rap Ntabwo nzi ukuntu beat za rap ziba zimeze. nyine bya bintu byawe. It's okay, just like je ntabwo ndi umuririmbyi bro. Okay, rap rero reka buse nkora kahe karirimba. Wait. Reka ngomeze mvuge noneho biraza kuza. Okay, fine. And then uvuye mu kurapa. Mu kurapa rero ntabwo nigeze mbivamo gutyo gusa. Abana banjyanye muri worship team. Okay. B'inshuti zanjye bavuga okay niba mbona papa ajyamo reka njyemo nanjye ndirimbe nkunda kuririmba kuko bari barampaye support muri club yanjye. Nanjye cyari igihe ngo nimba ari imibare baneye simbisi ariko uko niko nakijije mbigiyemo ro ndafatwa. Okay. Aho twasengeraga bari mu badeperi nyine bafite amahame baduhaye baravuga rero ntabwo ushobora gukorera Imana n'ibi bintu bindi bikora. Bavuga se CHRYSO ubundi wa ndavuga se ko papa n'ubundi mbona ajyayo nanjye reka mbireke ni igihe gito vacances nzabikomeza. Njyamo ntangira kumva abana barimba you are how fine wow basiba nkabisubiramo nkabyigana. Icyo gihe naratangira no gukora kuri music nta idea na ifite ikintu kikorerwa mu rusengero. Then nuko niko nafashwe ngeze mu rugo mitambatizwa ntangira gukorera Imana kuva umunsi kugeza n'aka kanya. Wow. So bitewe n'ishyaka nari mfite abana baravuga CHRYSO ibyo tubibona mu bandi bana icyumweru tuguhaye ibyumweru bibiri. Ibyumweru bibiri mbona birashize 3 4 umwaka umwe 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. So ni igitangaza. So uwo niwe CHRYSO rero ubu ngubu ibintu nkora nigisha music niko kazi kanjye ka buri munsi. Okay. Ikindi ndi director wa music nkora ibintu by'ama sound. So ikindi ndi umwarimu ikindi niga Bible ndanayigisha. Okay. Yeah. Thank you so much. Ngira ngo nibyo ngibyo nari nkeneye kumenya kuri CHRYSO turi kumwe nawe uyu munsi wa none. Hanyuma mu myaka mike igiye gukurikira cyangwa se muri uyu mwaka urimo urateganya noneho gukora ibikorwa bimeze gute? Se hari ibindi bikorwa ugiye gushyira hanze nyuma y'indirimbo ngira ngo 2 zasohotse kuri EP wasohoye mu minsi yashize. So izindi urateganya kugenda ubikora gute? Ni gute plan yawe imeze muri iki gihe kuri hande kwawe? Ntabwo ari ibintu twagira ibanga. EP abantu bayumvira kuri digital stores, iyo duvuze digital stores tuvuze Spotify, Deezer, Amazon, iTunes, zira zose, Audiomark, zose zose bacuruza umuziki. Za Amazon indirimbo iriho. Yes. Ubu ngubu video zimaze gusohoka na 2 hari izindi video 2. EP igizwe n'indirimbo zingahe? Iriho indirimbo 4. Okay. Ariko namubwisho yongeye isohokaho ari ya 5. Iriho indirimbo 5. Haka bonus. Ya, cyangwa niko twabyita. Rero mashaka kwiyumvishe icyarimwe zero repeating icyarimwe. Ariko iyo ari kasingura kumva kugira wumva indi bisaba kubanza usohoka muri iyo folder kajya kwindi nashatse ko abantu bazumvira hamwe. So, ikintu nteganye ubu ngubu hasigaye izindi video 2. Nshaka gusohora indi muri kuwa gatatu cyangwa nkayisohora pasiki buri cyumweru kimwe ko n'indirimbo ivuga ku muzuko cyane. Okay. Ya ariko hari urumba ndimo nkumva biramfashe tunkavuga ko ituyisohora n'uranga. Indi nshaka kuzayizora muri sama na karirimbo nyine karimo kunyeganyega kamescool. So niyo plan ifite. Yes. Bitewe n'ibyo mfite muri aka kanya. Na ibintu byo kongera kuririmba mu by'ukuri. Yene yabwiye ibintu n'ibintu byantunguye. Ntago ndi umunyabwenge cyane ariko mu gitabo cya Yakobo haravuga ngo nimukavuga ngo ejo tuzakora ibi n'ibiki. Ariko uvuga ngo Imana nibishaka nzagera muri umudugudu nzakora ibi nzubaka ibi. So rero Imana nibishaka very soon nshaka gusubira studio ariko nta kazi kenshi nagize nk'ihahamuka pepe. Nagize trauma n'ubwa mbere nari mbibonye. True. Abarinzi bakaza ukabishyura ugasubirayo kuririmba. Urumva n'ibintu byakwikubisaho ko kanya ntabwo rusanzwe bimenyereye and then birumvikana of course. Kandi nagomba gukora kuri standard yo hejuru kuko nkawe uzi condition ari wampaye. Izo abantu dukurikiranye hari inshuti ziduha amakondition bavuga ngo umva ndimo expecting ikintu kiruta ku cyo wazanye bwa mbere uzibeshye which is good abantu umuntu aba bakeneye mu buzima. Ubu rero nabwo byarongeye birazamuka urumva people are expectant bari biteze ikindi kintu. So ni ibintu mba ntekereza aho havuga Mana nibi byarantunguye. True. Kuko nayikoze plan nyinshi cyane
covid yanyiciye plan ntago ibintu na plan izo byose byarafailinze. So bungukiye muri covid urangiye na kwicara na plan bwa kabiri. Because Cyane. covid niyo yatumye wiyumvamo yuko ugomba gutangira kuririmba. Cyane. And then none iranje kwicara na plan. Yanyiciye plan ariko ndabona ibyo yankizemo ari byo byiza cyane. Ko plan kuririmba nashaka kuzabikora kera. Maze kurangiza amashuri. Yeah. Ni sponsoring ibintu byose mfite ubushobozi ni cyako ntabwo byigeze biba. Ntabwo byigeze biba. Bisanga muri iki gihe gikora nyine mu buryo butandukanye nuko twe tuba dutekereza nanone. Ubu rero gahunda yanjye no gukomeza umuziki. Okay. Ariko ntabwo nshaka kubikora mu buryo keretse bizaterwa n'abantu kuko abantu nibo basponsoringa. Iyi music yanjye is sponsored by people who are watching as right now. Okay. So rero abantu nibo babipushinga ukisanga babikoze nka business. Aho gahunda yanjye ni gukomeza nkiga nakomeza mfasha abana bato mu bintu by'imuziki kuko ari byo nkoramo buri munsi mbigisha theology na music. Nakomeza nkorana n'ama churches. Rero umusaruro nkura muri ibyo bintu iyo ngize amafaranga nibwo njya studio nka recordinga. Ako nakifuza ko byagumaho kuko ndabona bifite ubuhamya bwiza kandi abantu batubwiye ko tugerageza. Yeah, thank you so much kugira ngo byibuze tunakureke ukomeze gahunda zawe. Ndabizi ufite gahunda nyinshi zitandukanye, ufite ibikorwa byinshi ugomba kujyamo, hari abagukeneye kugira ngo bigishe. Ndajya muri classe y'ijoro, ndajya kwiga. So ubwira kugira ngo umuntu byibuze akurikirane, yes turaza gupininga n'indirimbo yawe uherutse gusohora minsi yashize, ariko byibuze kugira ngo umuntu akurikirane platform yawe akeneye ibikorwa bya bindi bitandukanye yagusanga hehe, yakubona gute, akeneye kugira ubutumwa kugezaho, yakubona gute Chryso? Cyambere amazina nkoresha kuri Instagram, Facebook, Twitter n'ahandi hantu hose ni CHRYSO Ndasingwa. Ngo niki? CHRYSO Ndasingwa. No, wait a second. Ngo ni Twitter? Twitter. Okay. Bavuze nawe mu ngosore, bavuga gute? It's okay bro. Twitter. Ikomereze. Aho ni umuntu yankura kuri Twitter. So Instagram. Nagiye vuga ngo WhatsApp ntabwo. So naho ngaho imiziki yacu abanyarwanda babyumve babishyigikire kuko usanga zira digital stores bagukata $2 ku kwezi bitewe n'icyo wahisemo gukoresha n'ibihumbi 2 by'amanyarwanda. Kandi abenshi dukoresha bundles nyinshi. Yeah. Kandi ikindi tureba ibintu byo hanze kandi abantu bo hanze batanatuzi bakabashyigikira tukabashyigikira nta nicyo batumarira. Nataza no kuri no cyane ngo atanga ikiganiro. Yeah. Ako twe turahorana dukorana imiganda turatabarana duhurira mu bimina bitandukanye turigana mu mashuri duhahira mu masoko amwe. True. So rero bumvaga agaciro ko gusupporting ibi bintu bihindura ubuzima bwacu nk'uko bikorera n'abandi bo hanze batanakuzi. Ariko turashimira hagati aho abantu bose bashyigikira ibi bintu kandi batigaragaza. Yeah. Batigaragaza bataza hano ngo batange ibiganiro ati njye wakoze ibi kuko indirimbo igeze muri views 50 cyangwa miliyoni yarasharinzwe n'abantu benshi. TikTok niho ubibonera hari abantu basharinga n'akantu kabona 300 basharinze gafite views 20,000. So imana baho umugisha aho niho bakura ibikorwa byanjye. Ikindi nababwira no kugendera muri message twatanze bajye bayi reflecting aho nibakaryoherwa n'umuziki cyane nubwo ari cyo kintu abantu babakurikiranye melody nziza ariko ajya afata ibyanditswe twaririmbye abyapplying mu buzima bwe. Nimba turirimbye reka mbi gitambo kiramya Imana yitoze kubigenderamo ntarindire kujya ku rusengero ngo ajye kuramya ahubwo ikintu cyose akora Bible iravuga ngo ibintu byose mukora mujye mubikora gushimira Imana. Ikintu cyose ukoze n'iki kiganiro ndi gutanga ni act ya worship. Niyo mpamvu nta jokes mba ndi serious kuko ngo abantu bari kutureba bafashe umwanya wabo bari kudutega amatwi. So ntago tuba turi mu mikino rero ibintu tuba turimo kandi Imana iri kumwe natwe. So abantu rero bakomeze babisupporting ni bene wabo bari gushyigikirana abanyarwanda bene wabo kuko tubikorera n'abandi batanatuzi. So aho no bakura amazina yanjye ikindi nababwira baza ari benshi bitabere gukurikirana ino channel. Kuko ni hamwe mu bantu tuzajya tuza straight tuvuga ibintu bituri ku mutima. Kandi abashaka gushyigikira uburyo buri gushyigikira ukwagura no murimo no kurushaho banyura muri ahantu twavuze. Byashoboka cyane.
Yes, nyamara ngushimire cyane kubw'umwanya wawe Chryso, wakoze kubwo kwemera kubutabira ubutumire bwacu. And then ku bantu badukurikiranye en fait ngira ngo waducisha akantu gatoya muri tukagana ku musozo w'ikiganiro cyacu uko umwuka w'Imana ari bukuyobore. Kubera ubwinshi bw'imbabazi zawe weretse isi yose urukundo rutazigera rushira na rimwe, nkizimira mu mwijima ungarura mu mucyo wawe, maze Yesu aramfira ku musaraba. Wakinguye ijuru ninjira rya rembo nagabanye mu rugo kwa data, hari icyo wankoreye none ndaririmba, waranyibutse nzahora nshima. Wansutseho amavuta nazareka, wampaye izina rishya tuwawe, wanyujuje umwuka nzahorana, wampaye izina rishya tuwawe, wakinguye ijuru ninjira rya rembo nagabanye mu rugo kwa data, hari icyo wankoreye none ndaririmba, waranyibutse nzahora nshima. Zakomeza wiringire kubw'ineza n'imbabazi zawe, haleluya, ramw'izina rye mutima wanjye ririmba, haleluya, ramw'izina rye mutima wanjye ririmba. Amen. Thank you so much. Merci beaucoup.